D'accord, moi. Amatafari ngaya yarari kugerageza kureba ko ari mu mahirwe two turi mu mpeshi umumvura umumavavaza gitekeraye umva ni ibintu bigoye cyane nta gisubizo nabona natanga nyine murabona biragoye pe biragoye n'ubufasha bukenewe cyane ubufasha bukenewe ubwo amatafari nayo yabumbishije nayo yabumbishije amwe ngari ya mutoki andi ngari ya urabona igikoni ko bisa kose cyari gihari yego cyakazamutse kwereka amatafari yarahari isakaro n'ibiki byose urumva nibyo bisigaye n'ubufasha bwo n'ubufasha bwo umuteka yego iki kimasa ntago cyica kimasa ntago cyica nta kibazo iki nicyo kimasa cyavuga cyaheruka ndabizi yigeze ajya mu isoko ngitangazamakuru barakerekana yagiye kugura inka ni iki kimasa ari yaguze nicyo afite cyasize iki kimasa asize rwose ariko nacyo ntago twavuga ko kizagira icyo kimara kubera ko nubundi mu butabazi bwe mu bukwe bwe bwa nyuma bishobora kurangira n'uwundi ntacyo cyanakora mu nacyo bwacyo n'ukuri basi inkunga nyine ariko nacyo bava yari umuntu ufite future ufite kwiteza imbere nubwo yaje Kigali ariko ni umuntu wakoraga afite intego kugira ngo umuntu uje uvuye mu cyaro azakora yohereza inkingana gutya akayohereza mu cyaro ayisize imeze gutya rwose nakundi akundi ni ukwihangana ariko yarafite umushinga ni icyo ubwira abantu kuri ibi bintu yarafite ibikorwa byose yarafite ariko apfuye niba ndabyita gucikiriza ariko si ugucikiriza yarapfuye nyine bitarangiye mbo birababaje cyane ni inkuru y'agahinda ibabaje kumubura twari tumukeneye twari yaragifite byinshi byo gukora yarafite abana yarari kurera yarafite intumbero y'ahazaza hari na byinshi yariyemera umukecuru twayaga tunumva ko afite ateganya kuzadukorera ubukwe tukagira ubukwe mu muryango bushimishije none nyine yarabwiye ko afite ubukwe n'umusheri yajyaga tubwira ko afite umusheri rwose azatwereka ubukwe none nabwo nyine birangiye nyine gutyo nta kundi Imana iramwishubije niyo yamuduhaye babyirutse nk'umwana umwana yavutse nk'umwana nk'abandi akurira hano mu muryango akora imirimo isanzwe akiri mutoya yo kuvoma gutashya atahiriza ababyeyi yakiza kugera ajya gushaka ubuzima bwo gukora imirimo mu rugo kubera ko murabona namwe iwe iwabo ukuntu hameze ntago ari urugo rwifashije yego biragaragara ubwo nibwo yakoze imirimo yo mu rugo igihe kiragera abona n'umwana yunguka n'umwana aramuzana mu rugo arakomeza n'ubundi aza mu rugo arabyara arabyara akajya ca inshuro ari mu rugo akira inshuro uwo mwana wiwe nyine birakomeza igihe kiragera nanone yongera kubyara undi mwana wakomeza guca inshuro n'ubundi atunga abo bana aza kugirirwa ubuntu aza kujya i Kigali ageze Kigali twamubonye ku ma social media tubona azamuriwe ahinduriwe wenda amateka niko nabyita maze guhindurirwa amateka nibwo yatangiye kwita kuri ba bana ariko nabwo ikigaragara cyo ntago bibaye igihe kirekire kuko yamuduhaye iramwishubije igihe kiwe kibaye gitoya ibyo yari kuzakora byari byinshi nubwo umuntu agiye bavuga ngo imirimo yiwe arayirangije ariko ibyagaragara byo yari afite byinshi yakagombye gufasha umuryango kuko nko mu minsi ishize twagize ikibazo bw'imvura yagwaga nyinshi yo mu kwa kane igitengu kigwira inzu hano inyuma kimaze kuyigwira kirayisenyura igice kimwe cy'inyuma kirasenyuka vama yadufashije
sanura iyo nzu akuraho akurisha akoresha umuganda bakuraho icyo gitengu aha amatafari yari yangiritse n'inyuma bagerageza kuyasana barayazamura barahafunga wenda umukecuru ntabwo yarakireba nabwo yarakijya mu nzu ngo agaraga abone hanze ko bisa kose yari asaha nk'akinze amatafari ariko nta gasima kariho namwe murabibona nta gacanga gateyeho inyuma aho ubwo yari yasanuye naho byari bitari kajya gacanga mbo ibati hejuru naho ryari ryangiritse yagerageje gushyira amabati abiri kigaragara cyo nubundi n'amabati narashaje inzu naho nta gisanuye nubundi amabati arashaje ko bisa kose mu misiri imbere bita hatagize ibishoboka ngo abone ubwunganizi ko bisa kose ni imvura yazajya musanga mu nzu akavirwa nubundi akavirwa kuko nubundi nubwo turi mu gihe cyo kumuherekeza bwa nyuma umunsi ubukwe bwe bwa nyuma bugiye gukorwa yasize ihene nazo hano zirahari ni ihene n'udutungo tugufi yatw'ihene hari n'akamasa kari hano nako yasize urumva nibyo ngibyo tugiye gukoresha nabyo bishobora kurangira nabyo birangiye mu kumuherekeza nabwo ubuzima bwo umubyeyi we nabwo bugasigara mu kaga kandi warusigaye hamwitayeho umubyeyi yaramaze gutangira gususuruka yumva ko ubuzima bwe buhindutse ariko iriyamuduhanye iramwishubije nuko nguko numva byose bigize bimeze murakoze ku ruhande rumwe vavaniwe warurimo aravugurira inzu mu muri famiye wenyine kubera iki impamvu nubundi ari we niwe muntu twaye dufite mu muryango ugaragara nk'ukomeye ushobora kubona amafaranga kuko namwe murareba nyine ahavukira namwe haragaragara nyiramaso yerekwa bikeye bindi akirebera biragaragara namwe nta kindi kintu cyari gihari ubwo niwe twafataga nyine nk'umucunguzi w'umuryango niwe warugaragaye nk'umucunguzi w'umuryango niyo mpamvu twari tumuhanze amaso cyane murakoze ku ruhande rumwe kwakira inkuru y'uburwayi bwe byinshi biravugwa bigiye bitandukanye ko yafashwe mu gihe gitoya cyane agahita nitaba imana inkuru y'uburwayi bwe wayimenye gute ku ruhande rwawe njyewe inkuru ukuntu nayibonye y'uburwayi kuko nabwiye ko ndi mubyara wiwe kumenya inkuru yiwe nagiye kuri social media mbanza kubona ngo vava yarwaye ngo vava yarembye ngo ari ikibogora ntabwo nabashije kuba connected no mu muryango wabo ngo tubone mbimenye neza ijana ku ijana ariko nabibonaga kuri social media ngo ararwaye nkajya mvuga ati wenda se ni ukubeshya ntagarwaye naje kubimenya neza ubwo bampumagaho mu rugo ati vava nyamara ameze nabi umubyeyi we niwe wagiye kumurwaza bishobotse mwari bakuntu mwamweranje ari mu bitaro ikibogora mbo kugerayo ntabwo byabaye ngombwa ko ugerayo nanjye ntabwo byambangukiye kuhita ngerayo ariko byaje kugera agati barambwira ngo vava noneho yaje mu rugo hashize iminsi ingahe nabwo barambwira ngo vava yakuwe mu mubiri ari mu bitaro wakira inkuru y'urupfu rwe wayakiriye ute byarambabaje kugeraho wari uri mu biki ninde wakumenyesheje ayo makuru bo nandi mu mirimo isanzwe mu rugo ariko nahise ngwa mu kantu nyine mbona ari nk'ijuru ringwiriye kuko naherukanaga na vava mu kwezi kwa kangahe ndibwira yaje mu bukwe ndibwira ari mu kwa gatatu mu kwa kane gutyo nibwo yari yaje hano mu bukwe bw'abaturanyi nibwo rero yaje nibwo naherukanaga nawe hari ikintu ukomojeho cy'ubukwe hari byinshi cyane byavuzwe kuri social media ubwo bukwe nawe wari wabwitabiriye oya ubwo bukwe ubwo yari yajemo n'ubwa mbere bwo mu kwa gatatu urumva ubwo bavuga bashobora kuba bayaragiriyemo ikibazo ariko nubwina ariko ubwo nubwina kuko byavuzwe ko vava yarwaye avuye inaha mu bukwe inyamasheke asubiye i Kigali nibwo yatangiye kuremba ubundi muri izi karitsiye hano ikintu kigendanye n'amarozi kivugwaho iki bimeze bite nk'aho umuntu hatuye ubizi nk'umwe mu muryango wa vava umve abantu kuba navuga ngo bararuga sinabimenya sinabifata ijana ku ijana kuko burya uburozi nta testi bugaragaza ntabwo umuntu ntabwo napfa kuvuga ati uyu muntu ni umurozi abantu bose basa kimwe n'abandi kandi bagenda kimwe n'abandi ndumva ibyo ngibyo rwose ntabwo nashyiraho umukono ati na hano yazize niyo yazize ibyo ni ibintu tutabasha gusobanukirwa rwose wenda tutarajya ku kindi kintu wenda kijyanye n'umuryango uri wagenda gukurikira social media hari ibyo wagenda kubona hari ibyagiye bivugwa n'abantu bagiye batandukanye bavuga ati ni ugushinyagurira umuryango hari uburyo wanabibonaga muri icyo gihe wakurikirana uburwayi bwa vava kuri social media biriya bintu n'icyo bivugaho nk'umwe mu muryango wa vava mbo ikintu cyose burya kibaye ku isi kigomba kudusigira isomo analize nyinshi njya nkunda kuvuga ngo analize nyinshi analize ni ngombwa ariko analize nyinshi burya nabyo ari ikintu zangiza
urabona bakoze analyse cyane ubuzima bw'ingwa bari gukora pranka nagiye mbyumva bikambabaza nkavuga ati bimeye byashoboka ariko bishobora kuba atari na pranka ariko burya nababivuze nabo wenda nabo barimo bariga barabibona babona igikurikiye inyuma nabo arakibona nabo hari isomo bahaye mu buzima nuko ngiye nabifata yego tujye ku kintu gikomeye cyane cy'ubuhanzi buba mu muryango wanyu hari umukuru dufite ko kuba vava yabaye umuhanzi atari ikintu kije gutyo gusa no muri famiye ndetse nabo hari uburyo ujye ubigerageza aho tubwira mbona ibintu by'ubuhanzi byo fite impano zitandukanye kuvuga amahamba nabishobora kuririmba indirimbo zisanzwe ngerageza kuba nazikora mbo kuba izimana cyane cyane nizo nibanze muko ufite 2022 nanditse mu ikayi imwe niyo nakoresheje amajwi ya audio ndayifite audio yayo izindi nazo nazijyanye ku muntu zikora zikora nabi zo fite byine nanone nazo zikoze indi fite ya gatatu nayo iracuriye urumva ko bisa kose ukubitira kapira nk'amasegonda 30 ku ndirimbo ya akapira amasegonda 30 iyo wumva uvuga ati nibasha kuko ntago turongera gusubiramo ku cyo cy'ubuhanzi mbo indirimbo ya mbere akapira amasegonda 30 uyu dusobanura ngo bimeze gutya akapira amasegonda 30 ndi mu nzirigana mwijuru ibibazo ni nambara ni byinshi nabya byapa byayoboraga bagenzi satanari kubindura ashaka ko tuyoba inzira nzirira ruhije n'ukuri fatu kuboko sinyobe ndi mu nzirigana mwijuru ibibazo ni nambara ni byinshi nabya byapa byayoboraga bagenzi satanari kubihindura ashaka ko tuyoba inzira yego urakoze cyane ku ruhande rwa wenda ni byiza cyane wenda ufite n'impamvu wahisemo gukora ubuhanzi dusoza tugana ku musozi kugira ngo tube tuganira n'abandi nicyo kintu cyatumye uhitamo kuririmba izigendanye na gospel bo numva kubera ko nakuriye mu makorari numva muri korari ahantu hose ngeze mba muri korari numva kuvuga ubutumwa ari ibintu numva ngomba gukurikirana bitangiye kera bitangiye nkiga mu natangiye ibintu by'ubuhanzi niga primaire mu makanga nakoraga imifuko y'uburinganire n'ubwususenye naragerageje ni byinshi urumva n'Imana numva nifite mu musaza kugiye twashaka ko tuganira se kugiye twashaka ko tuganira tongwe no tukubaze gatoya urakoze cyane urakoze Imana gumugira we no gose tukuganirizeho ntacyo bitwaye mwe nuhagarara ntacyo baze kugira utuntu duke akanga kuzi uko bakita akabakita mikorofone akabakita mikorofone afata iki afata n'iki ngiki umeze ute umusaza meze neza ariko iyo mu kankari nk'umwana wanjye yego vava buriya uyu mubyeyi wari uri aha yari afitwe na mubyara wanjye wari umutunze niyo n'umubyara wawe ubwo vava n'umukobwa wawe nk'umukobwa wanjye ariko mwibye ibibazo by'urupfu ntabyo nari nzi ubimenye ryari inkuru y'urupfu rwe bimenye guhereje ubimenyejo wabimenyejo nka sangahe yamenyejo mu masaha 8 saa 8 utuye hano hafi kwa vava hano hirya gato aha hirya wowe nyimara kwimenya numva ngo nyine ba mbega ngo bamuzamuye ngo aguye ku kibuye ariko bamuzamuye ngo akiri muzima ubwo numva nyine ngo aguye ku kibuye ariko akaba yaramaze yari ari mu bukwe n'ahangaha ubukwe yari arimo inaho ari muzima hari umuntu muzima ubwaza kugenda nyine ubwo bukwe yatashye inaha nawe wari wabutashye ubwo bukwe wari uburimo nawe mburimo kuba bivuga ko aribwo yahumanirijwemo papa wapi ko yagiye ari muzima se yagiye ari muzima ahubwo kimara kugera iriya kigali ubwo tumva ngo yafashwe
Uramuzi vava akiri umwana utuye aha ngaho uri umusaza usheshe akanguhe biragaragara vava akiri umwana muto yari umwana yari ameze ate yitwara gate yari umuntu wabaga aha ngaha yiberaho mu mibereho atishuro y'umwana we aza kugeraho aza kuva aha ngaho abonye ko ubuzima umere nabi aza kwigendera Kigali ageze Kigali rero nibwo afataga ubuzima busanzwe yego twatwumva nyine ari mu buzima bwiza nta kibazo mwete gamwumva nko kuri radio Rwanda twaramwumvaga mwaramwumvaga mwabifataga gute kumvaga tunezerewe kuko twari tubonye umuntu ugiye kudukura mu bukene nyine twaba kwavuga ati yenda azagira icyo tumarira tubonye umuntu rwose uzagira icyo tumarira muri kirimbi inkuru y'urupfu rwe yaje vavo nta kiri mu mwuka w'abazima nta kiriho urumva ku mutima wawe umeze ute aka kanya wihangane kubaza gutya cyangwa iyi nkuru umva yego ni inkuru ngewe ndumva ngewe nta bi bega birambabaje kuko nari nzi ko ari umuntu ugiye kudushyira ku bintu y'ibikorwa yagura agatungo kaduha tukakaragira tukaba twakwiteza imbere ubwo urumva ko natwe tuba papa ni amahoro wicaye aha ngaha mu rugo kwa vava aha habaye ibyago iyi nkuru y'urupfu rwa vava wowe wayimenye ryari cyangwa se wayumva yakugezeho ryari uri mu bihe bihe yego yangezeho ejo bundi sankongerejweho gato yangezeho ejo bundi wayakiriye gute bambeshe mbabaye bambwiye ko yapfuye vava wari umuzi kuva akiri umwana biragaragara ko uri umuturanyi we uri umuturanyi cyangwa uri mu muryango yari umwana wanjye yari umwana wawe kuko uyu mugore yari umugore wacu ari umugore wanjye vava mu buto bwe mu gukura kwiwe yari umwana witwara gute kugeza aho bigere mu ngobo ngasezere ku iso yari umwana witwara neza kuko yarabomaga yakoraga imirimo yose mbega yo mu rugo yitwara neza ku ruhande rumwe wenda hari uburyo abasigiye abuzukuru abana babiri ubu nk'umuryango murateganya iki kugira ngo abana ubuzima bwabo bushobore kugenda neza nuko zabanana nyine ariko umwe niwe tubana aha ngaha ariko undi ntabwo nzi aho ari ntabwo muhazi nk'umuryango papa reka tugushimire kandi tuvuge ngo ukomeze kwihangana nibyo wumva utazibagirwa ku buzima bwa vava ibihe mwabanye mutazibagirwa ni ibintu yadukoreraga kandi nk'ibiki yabakoreraga gute yadukoreraga ibyiza byose kandi none tukaba tugiye dusubiye iwandabaga kandi twabonaga twari tugiye gutera imbere hari uburyo byagiye bivugwa ko mu mibereho ye ashobora kuba hari abantu bamuhumanyije bamuroze niki wavuga kuri ibyo bintu natwe ko twumva bivugwa gutyo se nabivuga wiki nyine ko nta nubwo bukwe ko ntari nabutashye nubwo bukwe ntabaye ntabwo uri wabutashye papa reka tugushimire kandi tubwiye mukomeze kwihangana urateganya kujya gushyingura nta mbaraga mfite ariko umwana mfite yagiyeyo nta mbaraga ufite niyo wabona akamodoka ntabwo wakajyamo ukashobora kugenda nagenda ntase n'amatungo ari hariya ko umukecuru ari we wagiyeyo wajyanye n'abandi nyuma nsa urakoze cyane reka tujye ku mukecuru hariya tugende muterure gake gake si ngombwa ngo munakatinge tuganirize kaka abana uko birukanse kakomera cyane ni amahoro oya burya no guhisha icyuzi ntabwo ari byiza ku mana ntabwo guhisha ni byo mwumbwire guhisha icyazi ntabwo aba ari byiza ka ni amahoro ni amahoro ntabwo twakatinze mwana wawe ujya dukatira muri nkuru nk'iyi tugende shyiraho ka ni amahoro ni amahoro turakwihanganishije
kandi turakubwiye ngo komera yego urahangaha mu rugo kwa vava ubusanzwe vava yari iki kuri wowe uyu munsi nuko yari umuturanye kuva hano kujya aho ndi nka santimetero ni hafi ni hafi muri make vava yakuze umureba akiri umwana muto cyane vava yari umwana umeze ute muri ibyo bihe vava nyine yakuze ndeba vava ajya mu mibereho mibi akajya gukorera amafaranga ya nyakabyizi mugezeho imana iza kumuhamagara nyine imuha akazi k'ubuhanzi yego muri aka kazi k'ubuhanzi yaragiye gukoramo i Kigali ntabwo yari hafi yanyu ubuzima bwo mwari nubanyemo bwari bumeze bute vava ikintu cyambabaje nuko kuri 29 z'ukwa kabiri nashingije umuhungu kuko twabanaga cyane ndamuhamagara ni ukuzanzanira intwererano yanyuraje 10,000 yego ni kuri telefone ubwo rero vava nicyo kimbabaje noneho mujye ageze ikibogora nyina arambira ati vava nuramuko mugiye muri ntaryo umuceri ariko kereka nk'ikintu ubonye kindi cyo agafaranga cyikita ariko hari ukuntu nyine umuntu yitabaza umuceri nyine kuko wari gubangutse arambwa ati ntuzirwe umujyanire umushyira ibiryo uzamugemurire akantu keza ikibazo nagize rero nuko yahise yigendera nta inamugeraho ariko bava yangoreye neza anyoreje 10,000 kuri telefone mbibikuriza mu rugari ndo kuntwera umva ko ari umuntu wanjye nyine inkuru y'urupfu rwo wayakiriye ute inkuru ye narababaye nyine icyo niko cyambabaje ujye umuntu akugire neza ntubaramwituye ntumunamwiture nawe ntabwo ari byiza byarambabaje rwose wabajwe nuko utari wari wamwitiye amasure ariko nta kundi wagira ni nisi ubwo wabiteganyaga ukabipanga ntacyo bitwaye ubwo ari wabipanze kandi wumva utuje cyane nubwo utabashije usibye ko nyine mama yatubwiraga ati musengere ariko avuye hano avuga ko arwaye umutwe ati mujye mwoheza amashengesho yego nuko ariko yafatiwe si impazi mama kaname reka mwaze ikibazo wavuze ko vava yagutwerereye icyo gihe wari ufite ubukwe ese ubwo bukwe yagutweremo nibwo yaheruka kuzamo inaha cyangwa ubwo ni ubundi yego nyuma zaho yagiye aza mu bundi ubwo bavuga ko bamurogeyemo ntabwo ari bwo bwawe ni kada yego none mama wenda utuganirize wenda urabona vava yaje kugirirwa amahirwe n'umugisha aza kuba umuhanzi ajya kuba muri Kigali ariko none nagira ngo mutubwire wenda nk'inkuru y'ukuntu yakuze hano uko yari ameze muri karitsiye twabonye hano ni ahantu hari abana benshi batandukanye ariko turagira ngo mutubwire nyine vava mu bwana bwe umve ntabwo mu bwana bwe nyine ndabizi twanasengaganaga hariya yakuze ndeba nababwiye yuko yagizeho imibereho mibi murabona uko babo hameze akajya ajya gukorera amafaranga naho abereye umugore akajya ajya gukorera amafaranga bugezeho sinzi ukuntu twagiye karengera sinzi ikintu cyari cyahabaye aza gusaba indirimbo twari duhari niba ari umunsi w'abagore tubona ari kujya imbere aririmba birangiye aho abashyitsi bahagurukiye bagiye kwiyakira nabo bajya kumwakira kuva icyo gihe niho yatangiye kwiga ubuhanzi tujye kumva twumva yasohoye indirimbo mukomoje ku nkuru y'abana be nyine aho yaje kuba yakibarukira abo bana babiri akaba umugore ese abo bana yababyaye abahano cyangwa yari yarashatse ni umuntu ubanza ngo bahuye amuhinda araza yibana hano arayibyarira hano noneho ku wa kabiri ajya gushaka amara igihe kirekire ngo asanga ni ahantu habi ngo ni ahantu ngo mu ishyamba ngo bagiraga ishitingi bakayiseseramo gutya sinzi ukuntu aho hantu yitwa mu Mutara noneho arahaba mu buzima bubi agezeho umwana mutayo araza aje umwana musigayeyo mbega akiri mutoya arazongera agaruka hano akajya ajya gukorera amafaranga 1,000 angahe gutyo abaho gutyo tujye twumva rero imana iramuhamagaye igiye mu kazi ukuntu tubizi kuko ni umuturanyi rwose
Okay. Kumakuru y'uburwayi bwiwe mu minsi yashize hari abantu urumva twavuganye na mubyara we atubwiye ko nawe yaratangiye gushidikanya ko yumvaga nawe nabwo abyemeraga ko arwaye. Ese mwebwe hano muri karitsiye yanyu inkuru y'uburwayi bwe yari imeze ite? Mwarabyumvaga mukamenya ko arwaye ku buryo byibuza hari nabo babashije kujya kumusura cyangwa nabo babifataga nkaho ari ibihuha niko navuga? Oya, yari arwaye kuko mama we yambwiye yuko ngo yarwaye yafashwe ari Kigali noneho ngo agiye mu bitaro by'i Kigali ngo bamuca amafaranga menshi bamuca amafaranga menshi aravuga ati reka da nigendeye ikibogora hafi y'iwacu ubwo rero umuntu wavuye iriya akamara iminsi ikibogora rukumva ko yari arwaye. Okay, none nago biri bumuze kukubaza mama kuri mama we umubyeyi wiwe urumva ko yabanaga na vava ndetse n'abana biwe uretse ko vava yabaga ari Kigali akenshi. Ubu ngubu agiye gusigara kandi bivuga ko uwo bita vava yamufashaga cyane, wamufashaga nyine mu mibereho ya buri munsi, sibyo? Ubwo ngubwo hari atundi tuntu wenda yakoraga inaha wenda tuvuge ariko ikibazo aranasaje ntekereza ko wenda atanabona n'izo mbaraga uwo mukecuru se ntacyo ni wari umutunzi ari n'amavuta yo kwisiga niwe wayoherezaga nta kintu yakoma uwo mukecuru. Sinzi ukuntu rwose biramera uko yamaraga iminsi akamuhamagara akamuheza amafaranga. Turi kureba umwe mu bana be baduhaye twahuye nawe uwo bita Firdaus, turi kuganira twabonye ko ari umwana nyine umeze nk'uwahuye n'ihungabana utavuga. Oya, nuko yavutse arwara nk'abandi nk'uko barwara malariya ariko nuko twamwe tumubona. Sinzi ikintu cyaba cyanamuzingamishije burya ari ari namukuru. Okay, nta kibazo. Hanyuma se ureka nawe nkubaze ikibazo, ubuzima bwa hano bumeze bute? Twarebye n'ahantu kwacane mu misozi iki imibereho ya hano mwege murya gute mutunzwe n'iki? Nyine turahinga nk'ubu ngubu nyine ndahinga bagahinga tugashyiramo tugacanga n'inshuro ntabwo wahinga ibyacu ntabwo bitwemeze tutashyizemo n'inshuro. Nawe uyu mukecuru we nawe nuko n'inshuro ze nta kiyicyura nta kijya kuyica ngo yicyure. Kiragoranye cyane. Reka tubihanganishe kuko ni ibintu bikomeye, ni inkuru navuga ko ibabaje cyane ku baturanyi. Urabona ko nyine ni inkuru y'incamugongo kuko urumva nyine twarababaye kubera ko ntaho amusize niwe wari yabonagaho amakiriro. Reka dusoze rero, mwakoze. Reka tubashimire kubw'umwanya wanyu mwaduhaye, abaturanyi ba vava, bakunzi bacu. Rero twari twagerageje kuba twasura iwabo wa vava aho yabaga mu rugo kugira ngo turebe ko umukecuru asigaye, turebe ikintu twamufasha. Ariko hano ndi kubona hano hari abana batoya. Abana, uyu ni umwuzukuru we. Uriya ni umwuzukuru wande? Uyu nguyu ni umwuzukuru we nyirizina. Uyu yego, ni umwuzukuru we. Uyu ni umwuzukuru wa mukecuru. Ngwino tuganire umwana. Uyu ni muto.